ibihe byiza cyane bakunzi ba Real Vibe nyibisanzwe hano nitwa Eric wacu. Ese byifashe bite iby'iki cyorezo ko leta zunze ubumwe za Amerika cyangwa se ambasade ya leta zunze ubumwe za Amerika kakanya imaze guhagarika imirimo yayo cyangwa se imirimo yayo yabahuzaga n'abakiriya cyangwa se ababagana kugeza ubu ngubu. Ese iri tangazo rya ambasade ya leta zunze ubumwe za Amerika mu Rwanda ihagaze gute? Hano ni kuri Real Vibe, iyo ukoze subscribe ubu dushyigikiye, kandi ikindi ibiganiro byacu bikugeraho ku gihe, bikugeraho utabanje kujya muri search ngo ushakishe amakuru agezwe, kubera ko uba wararangije kwiyunga mu muryango wacu wa Real Vibe. Hari itangazo risohotse mu kanya rivuga ko leta zunze ubumwe za Amerika cyangwa se ambasade ya leta zunze ubumwe za Amerika mu Rwanda aka kanya imaze guhagarika imirimo yayo yose yayihuzaga n'abakiriya. Ambasade ya leta zunze ubumwe za Amerika mu Rwanda yasabye abakozi bayo gukorera mu rugo guhera kuri uyu wa mbere ku itariki 30/01/2020. Ni ingamba zafashwe mu kwirinda icyorezo cya Marburg cyatangajwe na Minisiteri y'Ubuzima hano mu Rwanda. Iyi ambasade yakomeje kuvuga ko cyangwa se yatangaje ko serivisi zose zasabaga ko abantu bahura n'abakozi bayo zibaye zihagaze, zirimo izihabwa abafite ubwenegihugu bwa Amerika n'ibazwa rijyanye no kubona visa cyangwa se interview. Rero abari bafite interview cyangwa se abari bafite gahunda zo kujya muri Amerika cyangwa se zo kuzakoreshwa interview ituma bajya muri Amerika, turagira ngo tubamenyeshe ko aka kanya izo serivisi zitari guhabwa, zitari gutangwa. Ikindi ukwiye kumenya nuko iki cyorezo gikomeye cyane kurusha ibindi byorezo waba uzi byigeze kugera hano mu Rwanda cyangwa se wigeze kubona, kubera ko iki cyorezo ni kibi cyane. Ntabwo cyandurira mu mwuka ngo turambara udupfukamunwa, umuntu ni ukugukoraho gusa mu gihe amatembabuzi yawe cyangwa se amatembabuzi atandukanye ahuye n'ayawe, uhita uwandura cyangwa se ugakora ku bikoresho wanduye iyi Marburg cyangwa se iyi virusi ya Marburg yari afite, nawe uhita wandura. Ikindi ni uko iki cyorezo abantu bangana na 88%, ni ukuvuga ngo abantu 88 mu bantu 100 banduye iki cyorezo byanga bikunda barapfa, kubera ko iki cyorezo cyo nta mishyikirano kigirana n'umubiri w'umuntu cyangwa se nta bintu byo kwinginga ngo bagoragoze ngo bavure, kubera ko nta muti nta n'urukingo iki cyorezo gifite. Nahanyu rero ho kwigengesera cyangwa se mu kubahiriza no kwirinda, mu mwubahiriza ingamba Minisiteri y'Ubuzima iri bushyireho zigamije kwirinda iki cyorezo cya Marburg virus cyangwa se Marburg disease. Iyi ni indwara ikomeye, abenshi bayita ko ari mubyara cyangwa se akaba ari murumuna wa Ebola, kubera ko zose zifite ibimenyetso bimwe ariko zitandukanye kuri virusi zizitera, kuko imwe iterwa na Marburg virus naho Ebola yo iterwa na virus ya Ebola cyangwa se Ebola virus. No gukomeza kwirinda rero no gusenga cyane Imana ikaturinda iki cyorezo, kuko ikintu kidafite umuti kikaba kidafite urukingo, ahasigaye naho Imana. Hano ni kuri Real Vibe, njye nkitwa Eric wacu, ndabashimiye. Yego ndabashimiye cyane iyo ukoze subscribe hano kuri Real Vibe, ibiganiro byacu bikugereraho ku gihe, bitabaye ngombwa ngo ugiye gushakisha amakuru agezweho cyangwa se update z'amakuru abasohotse ako kanya. Imana ibahe amafaranga, ibahe ubugingo, ibahe ubuzima buzira Marburg virus, ibarindire mu miryango yanyu mwese. Turabakunda cyane. Bye bye, ciao ciao.